Ibintu moderne, abantu bashatse gushaka amafaranga cyane, noneho we arabikimuha amafaranga, icyo ubuzima bwawe ntacyo kazima, upfa wishyuye. Hari isukari bita kumarine, akayiko kamwe gashobora gusikira nk'amalitiro 200 y'amazi. Aho kugira ngo ajye kugura isukari yemporuse, ajye gushyira muri za nzoga cyangwa amaji yakora, akazana akayiko kamwe ka kumarine, mwe mukagura jus cyangwa amafanta ari sucré ku rwego rwo hejuru. Ariko iyo sukari undi si alimentaire, barazihisha ariko ntibashobora kuyikwereka. Ariko ariya maji ubona bakora kenshi, ntuzi isukari irimo, ntabwo ari isukari yo kunyobwa. Ubundi ibiti bivamo isukari ni byinshi cyane, byinshi, ntiwabona umubare wabyo. Ama stevia ni byinshi bivamo isukari nyinshi, itari nk'iyo mu bisheke. Igisheke burya nta sukari irimo, 16%. No mu muneke harimo, no muri kamarasenge harimo 24%. Kariya gatoki mwita kamaramasenge France kitwa Francinette, ubu ni 4%. Mu gisheke ni 16%. Uriye imineke ukanywa icyayi washyizemo isukari, ntabyo wumva. Ntabwo byumve.